Yesu nashimwe bene data dufatanyije urugendo rujya mu ijuru munyemerere dusangire ijambo ry'Imana tubona mu Bafilipi bice 4 murongo wa 8 ariko reka mbere kuwa 7 twibukiranya ko turimo dusoma urwandiko kandi tugeze mu gice cyawo cya nyuma reka dusome cyo umurongo uvuga Nuko rero amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindire imitima yanyu nibyo mwibwira muri Kristo Yesu amen Iri jambo Paul yaryandikiye itoro ry'i Filipi ariko rigenera abagore babiri Eudia na Sentike arangije asaba umuyobozi w'itorero kubafasha no kubahugura kuko bari bagize amakimbirane mu murimo bafite n'ubukene bugaragara bigatuma ubona bafite amaganya nyamara bari batangiranye na Paulo umurimo w'ivuga butumwa arangije rero arababwira ati ineza nyimwe n'abantu bose ntimugagire ibyo mwiganyira ahubwo ibyo mwifuza byose bimenywe n'Imana mu bisabiye mu byingingiye uyu mwanya rero nagira nkumenyeshe ko Imana twizeye Imana dukorera Imana Imana yaduhamagaye ni Imana yifura n'inyangamugayo mu byivuga no mu byikora ikintu abasabi hano ni amahoro amahoro y'Imana iyo bavuze amahoro y'Imana bagira ngo gatandukanye n'amahoro y'abantu ijambo amahoro turisangiye n'abandi ntabwo amahoro ari ijambo twihariye niyo mpamvu hariho nibyo bita ngo umuryango umwe ushinzwe amahoro ku isi yangwa wabibumbye ushinzwe amahoro ku isi ayahe mahoro amahoro umuryango wabibumbye ushinzwe na ayahe hari amahoro yo kumva hari umutekano ibintu bituje ariko byaragaragaye Bibiliya yaravuze ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni kuwiteka avuga icyo cyumve noneho nta mahoro y'umunyabyaha ni kuwiteka avuga no kuvuga ko amahoro isitanga atandukanye n'amahoro Bibiliya itubwira kuko Bibiliya Yesu ajya kuva mu isi mu kintu yagabiye intumwa ze yarababwiye ati ndakitesha kubasigira amahoro atamahoro mbaha si nk'ayi isitanga atamuhuranye ndabahaye abe muri mwe niko yaryaga n'abaramutsa kankubwiye uzasenga imana uyisaba ya mahoro na amahoro y'imana hebuje amahoro y'imana hebuje ngo arenza y'umuntu yasaba cyangwa y'umuntu yakwibwira niyo mpamvu ngira nkwingenge muri inyigisho nawe bisengere ubisengere ubwire imana uti imana ayo mahoro nashaka kuyumva ayo mahoro nashaka kuyamenya ari kuvuga nkayumva amahoro y'imana hebuje ngo ayo umuntu yamenya urayumva araza akakurindira umutima akakurindira n'ibyo wibwira ku buryo tuza aya mahoro rero niyo Yesu yari afite n'intumwa za kera zagiraga niyo abatubanjirije bagiraga akurebeye inyuma ku Yesu yasaga n'uko yari ameze wavuga uti nta mahoro afite aya mahoro ntaturuka mu biryo ntaturuka ku mashuri ntaturuka ku mugabane utuyeho hano muri Afurika iwacu hari igihe umva abahanuzi bahanuye bakavuga ngo uwiteka araguteruye uwiteka arakujyanye ngakurije indege ngakujyanye mu mahanga gutubujeyo abataragira muri ayo mahanga bagatekereza ko abariyo bafite amahoro nta mugabane ubaha amahoro tawo amahoro aba mu mana kuko nabonye indushyi nyinshi z'imihugu byateye imbere zigowe zifite amazu meza imodoka nziza basa neza bafite rwa ruho abantu bifuza ariko barushye umuntu urushye baruhijwe n'ibyaha reka nkwinginge kandi ngusabe kwibutsa yuko hari amahoro Yesu yasigiye abamwizera ayo mahoro urayakeneye ayo mahoro urayakwiye ntaturuka ku rugo wubatsemo ntaterwa n'umugabo wawe ntaterwa n'umugore wawe ntaterwa n'abana ava ku Mana komandi yayo iva ku Mana nanjye reka nkubwire ngo amahoro y'Imana abe muri wowe ubuntu bw'Imana bukugote ineza y'Imana ibane nawe Imana irinde umutima wawe irinde n'ibyo wibwira nubwo inyuma umuntu abona usa n'uwenda gupfa nk'uko Bibiliya yavuze ngo dusa n'uwenda gupfa aho tungishije benshi ndashaka ngo ngusabire amahoro mu kigeragezo urimo
gusabira amahoro mu ngorane urimo no mu byago. Nkubwire ko bishoboka. Umuntu ashaka kumva amahoro kandi wamurebera inyuma ukabona adakwiye kuba yumva. Ayo ngayo yo ayo mahoro mvuga rero niyo Yesu yasigiye itorero, niyo nkwifuriza. Akurindira umutima, akurindira n'ibyo wibwira, akurindanye n'ibyo urimo amuri Imana kugote. Kugote imbere n'inyuma, ubuntu bw'Imana ubwumve, urukundo rw'Imana rube hafi yawe, urwisasire, urwiyorose, urwitwikire. Imana iguhe umugisha. Yes, I need your